Barbara ntago yari umumariye, nta mwana asize, ariko murebe ukuntu tungana, turi benshi ariko twese twari duhari bitewe na Barbara. Nakurira n'amaganya ibyishimo ni Yesu, tuzabayo dusugiye namubabaro uzabayo. Yitwa Speciose, ndabizi ko bamwe bamuzi ku ruhande rw'aba mami Barbara. Ntabwo yashoboye kuza kuko nibwo yari akibagwa, kandi Barbara yashakaga kuzaza kumusura mu kwa gatanu gutangira, bari bafitanye izo gahunda. Na n'ubu bari kurira hari ntabwo ashobora kureba nako kuba yaraje na mama ntiyaje kubera izo mpamvu nazo. Yabazwe 2024 urutirigongo, ntabwo arashobora kugira ngo yicare neza. Ariko icyo gihe mama bagwa, Barbara yaraje arwaza mama mu bitaro iminsi 4, ararana n'uwo mukuru wacu baba mu bitaro ari kumwe na Jaja. Akajya amubwira ati Jaja ndagusengera urakira. Yarakiza arataha kuko ikibazo yari afite ni ibikomeye, benshi barapfa. Ariko n'uyu munsi no mu magambo yavuze arashima urukundo rwa Barbara. Twe twamwitaga umwana w'ubwana, umwana w'ubusore Rukundo, kubera urukundo yari afite. Yaduhuzaga aba bose, akaduhuza agatelefone uyu, bamwe akabashyira ku conference call kugira ngo tuvugane, aduhuza nk'imiryango. Twajyaga tumwita gahuza miryango iyo yabaga ari mu gukora nk'ibyo bintu. Ariko Speciose nubwo atari hano turamushimira kuko ni inshuti iri close, ugira abantu bose. Tante yawe zavuga ku ka video ninjoro, aravuga ati Barbara yari inshuti yanje, anti wa Barbara. Ndashaka gushimira abakoresha ba Barbara. Twabyumvise story y'ukuntu yari muri stage bakamusigaza kubera bwa bwenge twese n'abantu bose baje bavugaho. Niba murahanga basha kuvuga n'uburyo yabanaga n'Imana, ndetse asiga ubwo abyihamirije. Ntabwo twabishidikanyaho rero kuko ijuru ryabonye umugeni. Imana ihabwa icyubahiro kubw'urugendo rwiza Imana yateguyemo Barbara, akaba agize iherezo ryiza. Twari tumukunze cyane, imiryango yombi yari imukunze, abana biganye bari bamukunze, ababyeyi bari bamukunze, abashumba bari bamukunze, ariko yari umwana udasanzwe. Imana rero yamukunze kuturusha. Natwe icyo mbasabira nanjye nisabira ni ukujya mu mwanya mwiza tugakunda Imana, tukayigira inshuti nk'uko Barbara yayigiraga inshuti, kuko isi irashukana ikashaka kutwiba igihe. Ariko iyo womatanye na Kristo iherezo ryawe riba ryiza, kuko iyi ntabwo ari ubuturo. Aha turi mu icumbi, turacumbitse twese, nubwo twaba twubatse amazu, tukubaka ama etage, tukubaka iki, tukagira imirimo myiza, tukiga. Barbara yari umuhanga nk'uko mwese mubizi, kandi ntabwo ari wa mwana ushakisha ubwenge. Ubwe Imana yarabumuremanye nk'uko ababyeyi be babivuze, papa we na anti we. Imana yaramumwihereye imuha nk'impano. Imana yemera ko yiga arinda ageza kino cyiciro, ageze mu gihe kiryoshye. Nge nakunze ukuntu yamaze kurangiza amashuri y'isi agahita afata kwiga Bibiliya. Icyo kintu cyaranejeje umutima wanjye, gituma nkomera. Ndavuga ntiyaba nanjye amaherezo yanjye yabaga meza,
nkazataha ijuru. Gusa ikinkomeza nuko ijuru Imana yari inyemereye, nzi neza ntashidikana yuko Babura umukobwa wanjye mu ijuru tuzabanayo. kandi mu by'ukuri natwe araducamo ku mitima yacu no ku mibiri, ariko iyo bitewe n'ukuntu tuzi imibereho ya Babura n'ukuntu Bishop azatwigisha, twavuganye na Jaja wo mu Rwanda n'abantu bose twaganiriye, natwe twumva dukomeye bitewe n'uburyo tuzi Babura. Muranyemerera mbanze mbasuhuze mu izina rya Yesu, kuko iyo ataba Yesu ntabwo twakuba turi aha ngaha. Amazina yanjye nitwa Niyonsaba Hoziyana, nkaba ndi nyirasenge wa Babura usa na se. Ndashimira Imana yuko bakuru banjye, basaza banjye, abana banjye, kuko harimo n'abana banjye, bemeye yuko mpagarara nkavuga bwa mbere. Ntabwo biba byoroshye, ariko ndabishimira Imana. Aha rero harimo abantu bamwe batuye inaha ngaha, abandi batuye mu Buganda. Nasabaga ntangire na basaza ba Babura barimo aha ngaha. Basaza ba Babura, mushobora gusuhuza abantu muzamuye, kuko twese ntabwo turi buvuge. Yes, abandi ntabwo baragera aha ngaha. Barumuna ba Babura bamwe ntabwo baragera aha ngaha. Aba nyirasenge ba Babura, n'ababyeyi ba Babura ba se wabo. Okay, ariko muranyemerera mu buryo butandukanye. Burya twese dushobora kuba ababyeyi b'umwana, ariko umwana agira nyina umwe, akagira na se umwe. Twagize umugisha, turashimira Imana. Nimugoroba abari bari mu rugo twumvise kandi twabonye mami wa Babura. Beti turagushimira, turagushimira kandi turashimira Imana ko ikwihanganishije. Beti rero ni we nyina wa Babura, twese turabizi. Muri twebwe rero harimo Eliya Mugisha, uyu ni we se wa Babura. Mu rugo rero twamwitaga, iyo twamuvugaga twavugaga ngo umwana w'ubuto, umwana w'ubusore, kuko yavutse n'ababyeyi be ari bato, ari abana. Ariko turashimira Imana yuko akomeye, tukaza guherekeza Babura dushima ubuzima bwe, kandi twese tubashimira. Iriya ndagusanga wihangane ukomere, urabizi twavuganye byinshi. No breakinga, natwe breakinga turi benshi. Nukomera, twese turakomerera kuri wowe. Ndashaka gushimira Imana kubw'ubuzima bwa Babura. Twese twabibonye, Babura yavutse 2001 mu kwezi kwa 11, amaze kugira amezi 3 kubw'impamvu zitandukanye, kubera bose ababyeyi bari bari mu ishuri. Ahabwa cyangwa ajyanwa kwa mama ubyara, n'ibishoboka byuma byemeye muri bumubone, ari we mama ubyara. Eliya ari we ubyara, ari we nyirakuru wa Babura bavugaga uri Buganda. Kuva ku mezi 3 kugeza ku myaka 8 atangira kwiga, atangira gukambakamba, kugenda, kumenya mbese iby'ubwana bibanza. Yari ari kumwe na mama. Icyo gihe nari muto, nari mfite imyaka 15. Kugira ngo urebe rero, kandi mu rugo nijye muherereza, kugira ngo urebe uri kuri iyo myaka ubone undi mwana mutoya, gusa hari n'abandi buzukuru, ntabwo ari we wenyine wari uhari. Twaramubonye akambakamba, akura, dukinana, tuvugana nawe, tujyana nawe mu bintu byose. Ariko ndashaka gushimira mama utari aha ngaha, ko twaranamubonye. Uzi ukuntu ufata nka bebero, ubeshya umwana umufata
akamufasha gutya kugira ngo yumve ko ari muri pozisiyo isa nk'iyenda konka, akariko kafatira bebero y'amata kugira ngo amuhe kugira ngo agire icyanywa, kurya amuririmbira agira ati ariko muri ibyo byose ndashaka gushimira Imana, ndahagarara imbere yanyu nshaka gushimira musaza wanjye Eliya. Thank you so much. Yari umwana nawe, uyu ni mukuru wacu, icyo gihe niwe waturihiriraga kubera natwe twabuze papa tukiri abana kandi na mama hatifashije cyane cyane, ariko ubwo yamuhaga pocket money ngo ajye ku ishuri yaranagabanyaga agasigira mama kugira ngo agurire Babura ikintu ari bukenere we adahari cyangwa ari ku ishuri. Eliya, thank you. Of course nk'umubyeyi nawe yarize ararangiza arakura, na Babura ari mu gukura atangira kwiga. Ibyo bihaniga ahantu twari dutuye hari ishuri rizwi cyane, niryo shuri rya primaire rirenze mu gice turimo rizwi kuko rifite n'abana ba international, abanyarwanda, abasudani benshi. Niho Babura yigaga. Yari umwana ariko Babura no kuva mu nasari yaratsindaga akaba uwa mbere. Ibyo twumvise rero bavuga ngo kuri universite Jaja yabisobanuye, ikintu yagombaga kwigira imyaka ine akakigira 2 cyavuye ubwana. Hari classes zibanza ahangaha, baby, middle, top, hari zatize yaba ari mu baby akavuga ati reka nkora ibizamini, cyangwa akirukanka akajya muri rya shuri ry'abakurikiyeho agakora ibyaha n'ibyahariya, umwaka utaha bakamwimura. No kuvuga ngo yari afite ubwenge bwa kavukire. Ubwo bwenge rero twabukesha Imana, tukabukesha n'ababyeyi dukomokaho impande zombi, kuko nibo baba barabuduhaye. Ubwenge bwa Babura afite nibwo bwa Betty, nibwo bwa Eliya, nibwo bw'ababyeyi bacu ba nyirakuru n'abasekuru batagiriho. Nk'uko Babura babivuze, of course byageze igihe mu myaka 8 araza nk'umubyeyi wese ufite ahageze abashaka kuba ari kumwe n'umwana we, kandi ababyeyi b'abadamu turabizi yuko hari aho ugera ukumva rwa rukumbuzi n'urukundo ntago bishobora kudutandukanya n'umwana wawe. Of course mama yaraje, Babura Betty yaraje aramufata, araza nawe akomeza gufashwa na mami wo mu Rwanda Jaja bakuza Babura. Ariko ni muri ibyo byose no kugeza uyu munsi ntabwo narekeraho gushima Eliya. Thank you again. Thank you. Kuko anaje ari mu Rwanda muri gake yari afite atangira ubuzima nk'umusore, yafashije Babura atangiye kwigira inahangaha, yaramurihiriye kugeza kuri graduation y'ejo bundi. Ari receipt z'amafaranga, ari ibiganiro bagiranaga, ari amafoto bagiranaga, ari za selfies ukuntu ifoto rukoherereza daddy ati amafaranga ndayabonye, message nyavanyeyo, byose birahari. Ariko nta mumaro Babura yasinziriye. Uyu nawe afite class atize kubera ubwenge, yajyaga bimushyiramo akamubwira ati utsinde, urabizi ntusebye, ntabwo tubabanye, usebye ukomeze icyubahiro cya daddy na mami, udusebye. Ndashimira ko Imana yabikoze. Babura ntabwo yasebeje mama we na papa we. Muri byose ndashaka gushimira, kuko sinashimiye mama utahari, nabivuzeho. Mama ndagushimira, ejo twaraganiriye, ndongera kubisaba imbere y'Imana n'imbere y'ababyeyi bacu niba hari ibihembo Imana izaguha, ndasaba mu ikamba ryawe hazabemo inyenyeri yanditsweho Babura. Of course ushobora kwishyura school fees, amafaranga y'ishuri, hari kurya, hari kwambara, hari kurwara, hari kwirukanka, hari guserereza, ugahamagara Jaja yakwitaba ati akirukanka akagenda, byose ubiciyemo. Ubuze inshuti, ubuze umwana, ubuze urukundo,
aho duturuka bavugaga ngo aha ngaha niho umwana ageze, sinzi niba na hano bihari, niho umwana ageze kuryoha. Arakuryoheye aho wumvise ugiye kugera ku gasukari. Imana ikunda ko bimera gutyo, ariko ntabwo urumbirije mu ngabo mama. Ufite inyenyeri ya Babura. Iyo abatwara i Bugande twakabaye dupfuka, ariko ma urabizi imitima yacu irapfuka. Kandi nk'ababyeyi ba Babura, ari mu magambo, ari mu bikorwa, ari mu ngendo zacu, tukiri abana, ababyeyi bombi bari abana. Of course dushobora kuba twaragukosheje, iyo ugenda ushobora gusitara ku kintu. Niba hari ikintu cyose twagusitayeho nk'abana, nk'umubyeyi mugenzi wawe nawe rega aho yicaye ubu ngubu yari arimo telefone ambwira ati byose mubikore mubirebere umukuru w'umugenzi wanjye ameze ati, nawe yicaye aho yicaye yicaranye umusatsi nk'uwa mama uri aha ngaha. Bivuze ngo muhuje byinshi kandi mushangiye byinshi kandi muryohewe byinshi mu buzima bwa Babura. Ndasaba ko ibyiza Babura byose akoze, umubabaro n'agahinda n'ibijya biza, ureba cya cyumba yararagamo adahari, ahantu yacaga adahari, ujye ubyibuka ibyo byiza uvuga uti Imana shimwa kuko sinarumbije Babura. Uruhande rwacu dukunda kuba dusa nk'abantu bakaze ku bana. Nzi ko papa wa Babura Eliya yari somehow hard, ari strict. Yamwohereza selfie agize atya akamubuza, Babura izo nzara ndende ubu watekeye jajya, wamuhatiye se birayi ufite izo nzara wazigabanyije ugateka, kugejeje ahantu wo kuba washaka, ubu washaka ufite izo nzara. Ubuse niba uri kwa mama wakuhagira barumuna bawe n'izo nzara. Ntago kuba hard kuri Babura, akomeye kuri Babura gutyo, ntago byabaye ngo amurumbye cyangwa ngo amubabaze ku mutima. Yagira ngo avemo wa muntu yahoraga abwira ati ntuzasebye ntuzasebye mama. Babura twebwe turabadivantisite, dusoma Bibiliya, dusenga Imana imwe, kuko tubizi ngo Babura ibijye byarangiye, muhamagaye ntiyakwitaba, mubwiye ngo ngwino dusohoke ntiyasohoka kuko yasinziriye nk'uko Bishop abitubwiye. Ariko ndasaba ngo Imana idufashe twebwe bakiriho, uba bazima nitwe tuzi ibyo turimo gucamo. Niyo mpamvu ushobora kumpamagara nkitaba, niyo mpamvu ushobora kuvuga. Ndasaba kugira ngo Imana idufashe. Amasengesho Bishop aduhaye iminsi yose, agire n'amagambo atubwiye, agire ikintu adukoramo ku mitima yacu, dutunganye inzira zacu. Babura ntazadushake ngo atubure. Ndasaba kugira ngo sinzi ngiye kwa data kugira ngo mbategurire mansions. Ndasaba kugira ngo mansions zacu zizabe zegeranye n'iza Babura. Hari ifoto njya ngira iyo nsomye Bibiliya nkavuga dusohoka tugenda dufata indabo, dufata fruits, imbuto, nkatekereza abantu benshi tuje numva nshaka kugira ngo nzababone dusoroma izo mbuto twese duciye muri iyi si. Hari indirimbo ivuga ngo nitugera mu gihe cyo kuririmba indirimbo yo gukiranurwa muri iyi si no gutsinda, abamarayika bazafata amababa yabo bayashyire gutyo, kuko ntabwo bimajina ibyo duciyemo, kuko ntabwo babizi. Ibi ntabwo babizi. Nidutangira kuririmba ya ndirimbo yo kunesha, y'ukuntu twatsinze urupfu, y'ukuntu twababaye, gusonza, intambara, inzara, bazabumba amababa yabo nk'abamarayika bumve batangara ibyo duciyemo. Ndasaba kugira ngo niba yabumva twese uko turaha tuzabe turi imbere y'Imana, turi kumwe na Babura, turi kumwe na bajajja bombi n'abantu bose
dushimira Imana ku buzima n'ubucunguzi yatwandikiye. ndashaka gushimira abantu baturutse Uganda. Dufite basista bacu bamwe ntabwo bashoboye kuza, ariko imfura y'iwacu yitwa Speciose, ndabizi ko bamwe bamuzi ku ruhande rw'aba mami Barbara. Ntabwo yashoboye kuza kuko nibwo yari akibagwa, kandi Barbara yashakaga kuzaza kumusura kwa gatanu. Bari bafitanye izo gahunda, na n'ubu bari kurira hari ntabwo ashobora kureba nako kuba yaraje na mama ntiyaje kubera izo mpamvu nazo. Yabazwe 2024 ubutirikungu ntabwo arashobora kugira ngo yicare neza, ariko icyo gihe mama bagwa Barbara yaraje arwaza mama mu bitaro iminsi, ararana n'uwo mukuru wacu baba mu bitaro ari kumwe na Dada. Akajya Dada ndagusengera urakira. Yarakize arataha kuko ikibazo yari afite ni ibikomeye, benshi barapfa, ariko n'uyu munsi no mu magambo yavuze arashima urukundo rwa Barbara. Twe twamwitaga umwana w'ubwana, umwana w'umusore Rukundo, kubera urukundo yari afite. Yaduhuzaga aba bose, akaduhuza agatelefone uyu, bamwe akabashyira ku conference call kugira ngo tuvugane, aduhuza nk'imiryango. Twajyaga tumwita gahuza miryango iyo yabaga ari mu gukora nk'ibyo bintu. Ariko Speciose nubwo atari hano turamushimira kuko ni we inshuti iri close, ugira abantu bose. Tante yawe zavuga ku kavideo nijoro aravuga ati Barbara yari inshuti yanjye, anti wa Barbara mukuru. Natwe dufitemo uwo Barbara yisanzuragaho cyane. Speciose idahari amubwira bukimubwira ati telefonye Daddy arambwira ngo mfite inzara ndende n'utuntu duto gutyo, akamubwira oya banza wumve mpamvu abikubwiye, nawe usobanura impamvu ufite uzigabanya kugira ngo ube uri hagati. Ufite inzara kandi si ndende cyane nk'izo kubadakunda. Ni urugero ndi kuguha, ni byinshi baganiraga, ariko nawe yababaye kuba atari hano. Yadutumye ngo mwihangane, aradutuma dushimire mama wa Barbara, aradutuma dushimire Jaja. Mwarakoze cyane ibintu byose mwakoze mu buzima bwa Barbara. Ndashaka rero kugera ku bihe bisoza kubera amasaha yagiye. Nashakaga gushimira abashiki bacu nako bakuru bacu n'abashiki ba Elia bari mu UK, Rose, Belgium, batashoboye kuba bari aha ngaha. Nzi ko niba byemeye bari mu gukurikirana probably online, ariko turabashimira amagambo meza, inkunga, ubufasha mwatanze igihe Elia yari atarashobora gutangira ngo fully arihirire umwana, n'inama mwamugiraga igihe mwavuganaga. Ndashimira abantu twavanye nabo Uganda, mwakoze cyane. Waswatwe yanziza webare nyawe barireta. Ndashaka gushimira abakoresha ba Barbara. Twabyumvise story y'ukuntu yari muri stage bakamusigaza kubera bwa bwenge twese n'abantu bose baje bavugaho. Niba muri aha ngaha, thank you so much kuba mwarakiriye Barbara, mukamuha stage, mukareba imbaraga ze, mukanamusigarana kugeza n'uyu munsi. Hari ijambo bavuze bati Jaja babwira mami nimugoroba tuzakuba hafi. Ndasaba Imana izabibashoboje kugira ngo mube hafi ya Jaja wo mu Rwanda ku bwa Barbara n'ibyo byiza mwari mubonyemo. Kandi ndasaba ngo Imana yumve gusenga kwanyu nk'uko supervisor we yabivuze nijoro, izababonera undi Barbara kandi mukomeze. Ndasaba ngo icyo kigo kizabona imigisha iturutse muri Barbara, ibyiza mwamukoreye, kandi muzamenywe mutsinde, musavinge the whole country and the world. Thank you so much. Ndashaka gushimira urusengero rwose, Bishop. Ndetse yabivuze telefone barakubwira Elia yageze ku isabato kuva ubwo nyine natwe tutarahagera uwa mbere atubwira ati turahangaha bari kubwiriza, dufite amavideo muririmba
amabwiriza ibyiza mukoze kugeza aka kanya kugira ngo muherekeze Babura mudukomeza nta marira. Ndasaba kugira ngo Imana ibibahere imigisha. Ndasaba ngo iyo migisha imanuke mu bantu bose babaturukaho, abana n'abuzukuru banyu, kubera urukundo n'ukuntu mudufashije uyu muhango no guherekeza Babura mumuhesheje icyubahiro. Hari abantu benshi bari mu rugero rwa Babura b'abasore ariko badashobora no kubona urusengero babajyanamo kubera nta attachment, nta kintu bakoze muri ubwo buryo bwo kwegera Imana. Ariko ibyiza mudukoreye, Imana ibibahera umugisha. Tumuherekeje mu cyubahiro nk'umuntu uzi Imana, muduhaye ikaze, duhagaze ku ruhimbi rwera. Ni byinshi, Imana ibibaheremo umugisha. Abaturanyi bajyaho mu Rwanda mwakoze, mwatabaye, inshuti, abavandimwe mwatabaye, kandi ndasaba kugira ngo muhore hafi ya Jajja. Mu minsi mikeya tuzaba dusubira hakurya. Igikomeye twakora no kumutelefona tuti waramutse, twaza tukamusura. Kandi mami, ndagusaba kugira ngo nituzuza twakire. Twabaye abana, turabiguhamiriza yuko tuzahora tugusura. Ntago Babura ari we rwari urutindo, ahubwo ayo maraso yahuye akazana Babura azahora duhuza. Imana ibidufashe tuzakubera abana, watubereye umubyeyi, tubera nyogokuru mwiza. Ndasaba kugira ngo nituza nitugutelefone ufate, nituza kugusura twakire. Dushobora kubivuga imbere y'abantu kuko bari aha ngaha, ariko ndasaba Imana izabidushoboreshe. Abari mu Rwanda babihamije ngo bazajya bagusura uko bishobotse. Nibaza jya ubakira nk'abana. Barakoze cyane. Sasa turashaka kurangiriza aha ngaha, ariko byaba ari amafuti mutumvishe ijwi rya papa wa Babura, kandi yabinsezeranyije, yabidusezeranyije ati ndakomeye yewe nta kibazo kabisa, kuko nzi yuko umwana wanjye akoze ibyo yagombaga gukora, nakoze ibyo nashoboraga gukora, no kuri uyu munsi no kugeza aha ngaha hari ibyo aje akora kuva tumenye ko Babura yasinziriye, kuko ari we se kugeza ubu ngubu. Nta mpamvu yo kubivugaho, nta nubwo ari ngombwa, kuko twese abari aha buri umwe afite icyo yakoze. So Elia, nk'uko wadusezeranyije, please ngwino uvuganeho, usuhuze, ushimira abantu, uvuge make wenda bishobotse cyangwa menshi, I don't know ibikuri ku mutima, ariko be strong. Kandi umenye yuko we love you so much, we appreciate you for loving our niece. Please be strong and say a word. Thank you. Amazina yanjye nitwa Eli Mugisha. Hari abantu banzi cyane mu Giporoso, narahabaye imyaka myinshi, ariko bazi izina rya Yanga. Nabaye mu Giporoso imyaka myinshi, niho nahuriye na Betty, tuza kuba inshuti. Imana iduha Babura, nigiye wamwise usa na se Babura, ariko Babura yagiye kuvuka ntahari. Nohereje amazina ku kandiko. Mu by'ukuri nabanye na Babura. Mama wa Babura yari afite gusubira ku ishuri, yari mu wa 2 segonderi. Ashaka ahantu yashira Babura haramubura. Ndamubwira nti muhe mukecuru mama wanjye, kandi nanjye sinari impari. Yahaye Babura mama nkuko babivuze ku mezi 3. Mama bana na Babura kugeza uko mama wa Babura yarangije kwiga. Nanjye ubwo nari ndi ku ishuri, araza ajyana Babura. Twasigaye turi muri communication, twumvikana neza, nta kibazo nari mfitanye na Babura, kandi na Babura twavuganaga. Muri make
byinshi byavuzwe, ariko jyewe icyo nzi cyo ndabanza gushimira abana bose bari ahangaha bariganye na Barbara. Thank you. If I speak in English, what I know, Barbara missed what they call parent care. But she had sisters and brothers, those are Ogis and Obis. Because we were absent, me and the mom. So Obis and Ogis for Barbara, thank you. Mu by'ukuri ndashimira ababyeyi ku ruhande rwa mama Barbara, tante muganga Michael, babaye inshuti zanjye from day one up to now. Thank you so much. Mu by'ukuri abantu nashimira ni benshi, ariko ndabasha gushimira itorero ryanga korari n'ababyeyi ba Barbara ari pastor, kuko nzi ko niwe wagenzaga Barbara mu by'ukuri mu nzira nziza. Ntabeshye, jewe na Barbara ntago twabanye close, ariko twavuganaga nkamubwira ibyo nshaka n'ibyo ntashaka. Mushobora kureba uko turanga twese tuhari ku mpamvu za Barbara. Ntago yari umumariye, nta mwana asize, ariko murebe ukuntu tungana, turi benshi ariko twese twari duhari bitewe na Barbara. Yari umuntu, yari umwana ariko mu bitekerezo ari umuntu mukuru. So ndabashimira mwese abafite ibyo mwakoze, abaduhaye inkunga, korari ndayishimira, pastor ndamushimira na mama kuduhuza mukaba munasezereye Barbara mu cyubahiro. Ndumva kangarukira aho ngaho. Ndashimira n'abamperekeje kuva Uganda, bakuru banjye, barumuna banjye, harimo n'abana banjye bose. Thank you so much. Nta kundi nabashima birengeje aha ngaha, ariko ndabashira mu maboko y'Imana ibaha icyo mushaka. Thank you so much. Murakoze cyane, mutubabarire gutinda kuvuga menshi, kandi kuva ku isabato yari yageze aha ngaha kugeza uyu munsi, niba turi abantu twese turacumura, niba hari abo twakoshereje, niba hari abo twavuganye nabi, tutashubije neza, tutumvise baduhamagara ntitwitabe, mubitubabarire, n'Imana ibitubabarire. Kandi niba ari ibyo twakoze byiza, Imana ibihererwa icyubahiro. Jaja, turagukunda, nta n'ukundi twabivuga. Turasaba kugira ngo Imana izabidushoboje, dukomeze tubigukorera kandi tubikwereka, muri make tuzashobora. Murakoze cyane, Imana ibaha umugisha. Mami Bishop, thank you, thank you, thank you, thank you. Ntabwo Daddy yabishobora udahari kugira ngo umutere imbaraga, n'ukuntu ejo wavuganye natwe ukadusubizamo intege, ukadukomeza. Thank you so much. Murakoze cyane, Imana ibaha umugisha kandi barinde kugeza ubwo turi bushyire umubiri wa Barbara. Dutegereza cya gitondo kugira ngo Imana nimuhamagara azitaba, azaba umwe mu bera bazitaba, tuzahure tujyana mu bwami bwo mu ijuru. Murakoze cyane, Imana ibaha umugisha. Thank you MC. Imana ibaha umugisha kandi mukomere. Reka nsabe abari ku buhanga bw'ibyuma niba byakunze, hanyuma twumve Jajja wa Uganda.
yaremesheje byo gukiranuka asoje umurimo we araruhutse amaso yacu yaramubonye amatwi yacu aramwumva yahinduriye benshi ku gukiranuka asoje urugendo arataha umugeni wa Kristo inshuti ya Yesu kunzi w'Imana arukiye mu gituza soje umurimo we asinziriye muri Uganda nararwaye ikimuga sinkibasha kugenda kuko bambanze igice cyo hasi kikatambuka natwe kugenda kwanjye bisa naho kugira ngo ngende ndikubaga kugira ngo se mfashe Wiza yatwandikiye tuzahora dusoma ugatabara mwese abari aho ngaho imana ibamugisha ibamurikishirize mu maso hayo ubuzima bwe n'ubutumwa igihamya cy'uko yabanye n'Imana urwandiko rwiza yatwandikiye tuzahora dusoma amezi 11 batandukanye tubanye nawe yinjira ku ishuri nubwo amarira atemba ku maso yacu imitima yacu iribana n'ijuru kubw'ihumure duhabwa na Kristo uhumurizwa na Kristo ntacyadutangana ahumurizwa na Yesu yazamutse muhanuka yazamutse ajya mu ijuru giteye isomo yari yatwandikiye akoresha igitabo cyose ariko ari kumaze gufata baza kuvanga babiri ndabashimiye rero mukomeze kugira inzira nziza mukomeze kugira amahoro mukomeze kugira umuhango mwiza wo kumuherekeza ntabwo ndi kumwe n'abana mubiri ariko turi kumwe mu mwuka mukomeze gufatanya kandi mwese mwitegure kuko Yesu agiye kugaruka ibimenyetso bye turabibona yadusezeranyije mu minsi ya nyuma maze tuzahure nawe reka twishyire ku munzani dufite kwizera kwacu ko kurirana kugira ngo twagereho cyane maze Yesu nagaruka azaduhurize n'umukunzi wanjye mbagoro ndabashimira murakoze
mukomeze mugire umuhango mwiza ejo muzamuherekeza namwe Imana izabaherekeze muri mu gutandukana muhuyeyo buri muntu wese ndasaba Imana ngo izamubere umushoferi nawe ayibere umugenzi izamugeze mu icumbi yavuyemo aje guherekeza bakora basabira abandi mbyisabira mu izina rya Yesu murakoze Imana ibahuje. Yitwa Patricie Uwase yari sisa wa Barbara kwibuka umunsi wa mbere Barbara mubona tugiye nawe mfite ubwenge bamuzanye mu rugo ndishima twako nawe mbonye sisita wundi ko nari ndi mu rugo njyenyine ari njye mukobwa uhari so kari akana keza gatuje gacecetse agira isuku kaba n'umuhanga nyuma rero ishuri yigagaho niryo nigagaho dukomezanya ibintu byose nyine twari turi abana twari tumeze nk'impanga ntaho yabaga ari ntabaga ndi umwe akoza undi agakoropa timwe tukarwana ubundi tugasigana as sisters do. Rero ubwo nibwo buzima bwanjye na Barbara bwari kubivuga mu nonaha ngo mpite bisoza biragoye. Barbara rero yari umwana udasanzwe nk'uko n'abandi bose bagiye babivuga, yari calm in the chaos. We yari afite ukuntu atujemo, yari afite ukuntu akora ibintu bye bitandukanye n'abandi bose. Rero ndibuka twiga muri primary we yari azi mate cyane, nanjye nsinda ibintu bijyanye n'amagambo kuruta imibare. Ubwo rero yaba yatsinze, yaba yujuje imibare bakampamagara muri classe ngewe bakankubita ko ntatsinze imibare, none nawe bakamuhana nyine yuko hari ibyo tutuzuzanya nyine. So akansobanurira tukigana, twaje gutandukana tugiye muri secondaire, umwe ajya hamwe n'undi ajya ahandi. Rero twajyaga duhura muri vacances tugahurira mu rugo, nkahura mukumbuye mubwira ibyo ku ishuri nawe mbwira ibye. Barbara tugasengana, batwigishije gusenga kuva turi abana batoya. Muri ku ishuri ku rusengero bakabwiriza mu cyongereza bagasengera, twari tumeze nk'impanga, tukarwana kenshi cyane, ariko this time nibwo mbona yuko ari byo byatumaga biba byiza, nibyo byatumaga aba uwo yari ari wenyine kandi umuntu akamukundira uko yari ari. Rero nyuma naje kugetinga married, noneho barambaza ati se are you sure you're going to get married, ugiye kunsiga hano mu rugo? Ariko ibintu bye byose ibyanjye ko nateguye ubukwe yarambwira ati njye ndashaka ko ari njye uri kuza gutegurira ubukwe pasi. Arabikora birarangira. Ndibuka ko hari umunsi yigeze gushaka ejo bundi kunyaka, yigeze kunyaka nimero z'umuntu ashaka kumudodera iriya kanzu benshi babonye yambaye ikanzu ndende irimo yellow gold, ariko ntabwo yigera muhitiyemo design, we yanditse umuntu umudodera. Arangije noneho mu kuza kureba uko imeze arambwira ati nari naje mu Masaka, arambwira ati reka nkwereke ukuntu ya kanzu imeze. Niba yibonye ndamubwira se ko mbona imeze nk'iy'abageni kandi yari ifite n'ikigabane inyuma, ndamubwira ko imeze nk'iy'abageni kandi arambwira ko ushaka ikanzu ya graduation. Arangije arambwira ngo ngumva ngo n'ubundi ndi umugeni, ubu ngubu nibwo mbitekerezaho, ariko umbwira ngo n'ubundi ngo ndi umugeni, ngo uzise ngo noneho ngo uzi ukuntu bimeze se, uko yavugaga. Akambwira ngo igisekeje n'ukuntu nzi amatariki y'ubukwe ariko nta sheri mfite. Ndamubwira umva njyewe ntanga pasi, nzaguha pasi.
nkamwoherereza amafoto n'ibiki byose akamubwira ngo yangu uyu nguyu wapi uyu ntabwo namwemera ariko nyine Imana yari ibizi yuko ari we mugeni ikwiriye kuruta abandi bose ari buzabone hano muri ino si. So Barbara nzamukumbura n'ubu rimwe na rimwe ndavuga ngo reka ne kubitekereza yuko yagiye, ariko umunsi bahamagaye bambwira yuko yapfuye nagumanye hope ntekereza ko bitari byo, ariko Barbara yakundaga Imana, Barbara yari umwana ukunda gusenga. Rero ahari ubwo bukwe yifuzaga budasanzwe, Imana yabonye yuko ari mwiza cyane gukorera ubukwe mu ijuru. barakoze. Reka dukurikizeho undi mwanya, nsaba abantu bafite indabo ngiye kubaha nimero, mwiyandikishe kuri iyo nimero kugira ngo tuze kubona uko turi bugenze neza. Izo nimero ni 0782 53 47 3 82 53 47 33 yanditse kuri Ntarindwa. Hanyuma munyemerere uyu mwanya twakire nyina wabo wa Barbara, Berine, atambuke nawe agira icyo avuga mu mwanya nk'uyu. Haleluya, haleluya, haleluya. Banje gushimira Imana cyane kubw'uyu mwanya mwiza turimo, duherekeje umukobwa wacu, umwana wacu usa na se Barbara. Imana ihabwe icyubahiro. Kugira ikintu mvuga kuri Barbara ntabwo nabishobora, naba ndi kubeshya. Barbara ni umwana wanjye, ni nako biri. Umwana avuka bwa mbere ninjye twari turi kumwe, ni byinshi ntabwo nabasha kubivuga hano. Ambera umwana atyo kugeza angana uku nguku atabarutse angana. Yanyujije amagi Bugande, mama wagiye ku ishuri, nyirasenge aje kumutwara. Aho reka mpahagarikira aho ngaho, nyuma ninjye wagiye kumuzana. Umwana turakomezanya urugendo kugeza umwana angana nk'uko atashye mu ijoro angana. Ntacyo rero nabasha kuvuga kuri Barbara, gusa yari umuntu w'Imana, yari umukobwa wa Yesu, yakundaga Imana. Ikinejeje cyane n'ubu ngubu kimpa gukomera nkabasha kuvuga ni uburyo yabanaga n'Imana, ndetse asiga ubwo abyihamirije. Ntabwo twabishidikanyaho rero, kuko ijuru ryabonye umugeni. Imana ihabwe icyubahiro.
kubw'urugendo rwiza Imana yateguyemo Babura akaba agize iherezo ryiza. Twari tumukunze cyane, imiryango yombi yari imukunze, abana biganye bari bamukunze, ababyeyi bari bamukunze, abashumba bari bamukunze, ariko yari umwana udasanzwe. Imana rero yamukunze kuturusha. Natwe icyo mbasabira nanjye nisabira ni ukujya mu mwanya mwiza tugakunda Imana, tukayigira inshuti nk'uko Babura yayigiraga inshuti, kuko isi irashukana ikashaka kutwiba igihe, ariko iyo womatanye na Kristo iherezo ryawe riba ryiza, kuko iyi ntabwo ari ubuturo. Aha turi mu icumbi, turacumbitse twese, nubwo twaba twubatse amazu, tukubaka ama etaje, tukubaka iki, tukagira imirimo myiza, tukiga. Babura yari umuhanga nk'uko mwese mubizi, kandi ntabwo ari wa mwana ushakisha ubwenge. Ubwe Imana yarabumuremanye nk'uko ababyeyi be babivuze, papa we na anti we. Imana yaramumwihereye imuha nk'impano. Imana yemera ko yiga arinda ageza kino cyiciro, ageze mu gihe kiryoshye. Nge nakunze ukuntu yamaze kurangiza amashuri y'isi agahita afata kwiga Bibiliya. Icyo kintu cyaranejeje umutima wanjye, gituma nkomera, ndavuga ntiyaba nanjye amaherezo yanjye yabaga meza, nkazataha ijuru. Gusa ikinkomeza nuko ijuru Imana yari inyemereye, nzi neza ntashidikana yuko Babura umukobwa wanjye mu ijuru tuzabanayo. Imana ishimwe. Murakoze rero, simbarambira, byo kuvuga ni byinshi, ariko duhumure, duharanire twese kuzamusangayo mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Barakoze ababyeyi. Turimo turagenda tugana ku musozo, twerekera mu rugo, aho turi busezere bwa nyuma ku mubiri wa Babura. Munyemerere tujye juru, hanyuma twakire reka nsaba abaramyi batambuke aho baherereye, muze turamye Imana. Reka dufatikanye turamye Imana. Yesu abaho umugisha. ibyatuma tuza imbere Imana dushima, nubwo twaba tunyura mu bigeragezo,
hari byinshi byatuma dushima. Nimuze nshuti dufatanye tubyumve kimwe birakwiye. Ibibazo byose twibaza mu mitima, Imana ibifitiye ibisubizo biriho byinshi biracyariho. Ibyatuma tuza imbere y'Imana dushima, nubwo twaba tunyura mu bigeragezo, hari byinshi byatuma dushima. Nimuze nshuti dufatanye tubyumve kimwe birakwiye. Ibibazo byose twibaza mu mitima, Imana ibifitiye ibisubizo. umuntu umwe yarandebye aratangara, mubwiye ko ngiye gushimira Imana nyuma yahamuye n'ibigeragezo. Nibaza niba mfite ubwenge muri njye, nyamara nanjye byarangoye kwiyumvisha ko nkwiriye gushima. Ariko nyuma nza gutekereza nsanga biriho byinshi byatuma nshima. Biriho byinshi biracyariho, ibyatuma tuza imbere y'Imana dushima, nubwo twaba tunyura mu bigeragezo, hari byinshi byatuma dushima. Nimuze nshuti dufatanye tubyumve kimwe birakwiye. Ibibazo byose twibaza mu mitima, Imana ibifitiye ibisubizo. Ibigeragezo nk'ibi byahozeho no muri bya bihe by'abakurambere, nyamara hagiye haboneka abagabo barinze kwizera kwabo muri byose. Turabimana ibihe byose, ntabwo turabacu ngo twigenge. Twaba bazima twaba dupfuye turabayo, nta kindi tuzi keretse gushima. Biriho byinshi biracyariho, ibyatuma tuza imbere y'Imana dushima, nubwo twaba tunyura mu bigeragezo, hari byinshi byatuma dushima. Nimuze nshuti dufatanye tubyumve kimwe birakwiye. Ibibazo byose twibaza mu mitima, Imana ibifitiye ibisubizo. Yesu bishimira izina rye ryiza, ribamara imibabaro, rikabatinyura, ribamara imibabaro, rikabatinyura. Imitima umutima ugoye
neza ushonje ushonjerera haza biruri urushe uri umutambyi uri umutambyi nemera umwami n'umwami unezeza n'umugeri n'umugeri ujyanakira inshuti nizera ni wowe ni wowe bugingo bwanjye kandi kuri wowe niyo nsiganirwa niyo nsiganirwa Yesu kandi uri mu nzira. abaririmbyi barakoze n'ubundi murakomeza muhagarara aho turimo turagenda tugana ku musozo. nsaba umukuru w'umuryango Mzee Shadrack azatugezeho izindi gahunda. ni karibu. umuyobozi wa gahunda arakoze cyane ku bw'uyu mwanya aduhaye. Nk'umukuru w'umuryango rero nagira ngo mbamenyeshe nubwo byigeze gutambuka mu itangazo ko ubu tugiye kuva hano tukajya mu rugo tukajya gusezera ku batasezeye kuko barahari, tukaza gukomereza hariya i Rusororo. Hari izindi gahunda nanone z'umuryango zo gushimira nazo ziri buhabere. Murakoze. Hari gahunda, hari indi nama uyu muyobozi wa gahunda anyunguye, ambwiye ko hari abatari bushobore kugera hariya mu rugo ngo kubera impamvu z'akazi bashobora gusubirira ku kazi hano. Ubwo rero ngo bahafatwa akanya gato bagasezerera hano. Ubwo nabo tubaye tutabahaye uwo mwanya twaba tubahemuke, ntabwo twaba dukoze neza. Reka tubahe uwo mwanya basezere, nibarangiza natwe dukomereze mu rugo, abasigaye nabo basezere, tuze gukomereza hariya i Rusororo. Murakoze. murakoze cyane. reka nsabe ba basore babiri baze badufashe cyangwa umumama umwe uri muri protokole atambuke, hanyuma abatari bushobore kujya mu rugo gusezera kubw'impamvu zitandukanye basezere. ni umwanya muto, hanyuma tujye mu rugo Masaka. izindi gahunda niho ziri bukomereze, tuhava tujya Rusororo. saa 10 nibwo turube turimo gushyingura Rusororo. yes, ntabwo bari twikurureho hano, turaza duce ku ifoto tuzenguruke gutya kubw'impamvu. Yesu abaho umugisha. turaca gutya hanyuma dukomereze muri uriya mwanya. twahaguruka tukabikora duhagaze, hanyuma abaririmbyi baririmba. Yesu abaho umugisha. twaca hano gutya tugasohokera muri uyu muryango. munyemerere tujye juru, hanyuma tubigenze gutyo. turaca gutya hano dusohokera muri uriya muryango. nsabe famiye ibe yicaye, turaza kugenda duherekeje abandi duce gutya, hanyuma dusohokere muri uriya muryango. navuze abantu batari bushobore kujya Masaka bari bugarukire hano kubw'impamvu aribo baza dusezere. Yesu abaho umugisha. yego, reka nsabe umushumba atambuke adusoreze iyi gahunda.
reka nsabe kiriya gice cyose gicaha basohoka baca ahangaha, hanyuma usibye ababyeyi bo baguma ahangaha, muraza kugenda nyuma. Reka dusenge. Turagushimiye mwami Yesu, tuguhaye icyubahiro kuri uyu mwanya wo gusezera. Buri wese umuha imbaraga, buri wese umugirire neza, buri wese umuha umugisha kubw'uyu mwanya mwiza wo kwitanga ndetse no kuza gusezera umwana wacu Barbara. Buri wese umugirire neza. Turakwereka gahunda zose zo kujya Masaka ndetse no kwirimbira usororo, ubane natwe nk'uko abanye natwe, mu izina rya Yesu, amen. Imana ibaha umugisha. Tuzabayo dusugiye nta mubabaro uzabayo, nta kurira n'amaganya, ibyishimo ni Yesu. Tuzabayo dusugiye nta mubabaro uzabayo, nta kurira n'amaganya, ibyishimo ni Yesu. Tuzabayo dusugiye nta mubabaro uzabayo, nta kurira n'amaganya, ibyishimo ni Yesu. Tuzabayo dusugiye nta mubabaro uzabayo, nta kurira n'amaganya, ibyishimo ni Yesu. murakoze. munyemerere tujye juru, sabe ba basore bajyana umubiri wa Barbara mu modoka, twerekeze Masaka. Baba mama bafata indabo batambuke. Yesu abaho umugisha. Tuzabayo turirimbe indirimbo zishimye. Tuzabayo turirimbe indirimbo zishimye. Tuzayo turirimbe indirimbo zishimye. Tuzabayo turirimbe indirimbo zishimye. Tuzabayo turirimbe indirimbo
usabayo